imirwanire n'igihangage ndetse no kuyobora urugamba ibyo biri mu mitwe we ndetse afite imitekerereze ikomeye cyane mu bijyanye no kuyobora ingabo yabaye chef d'état major yagiye muri Republika ya Demokarasi ya Congo maze icyo gihe muri FDLR ribashya ubwoba batakacu kashobotse agahuruka imbwa karahiye yahuye na Perezida Tshisekedi uriho uyu munsi uvuga yuko umwanzuro rukumbi ari Leta y'u Rwanda ndetse yifuza kwigabaho ibitero yitwa General Patrick Nyamvumba umugabo w'amateka mu ngabo z'u Rwanda ufite icyasobanuye cyane iyi ngabo z'u Rwanda zivuzwe gutyo Rwanda Defense Forces ngo yabaye chef d'état major w'izo ngabo ndetse abaye umwe mu bafashije u Rwanda kugera aho ruri uyu munsi najyanye no kurubohora mu ngo yirwe rurimo ndetse no gukaje genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 Patrick Nyamvumba ufite ipeti rya general ari byinshi utamumenyeho umvisha amakuru avugaga kuri we yuko yahagaritswe mu mirimo na nyakwa Perezida Paul Kagame n'iperereza ryari rikorwa kuri uyu mugabo ufite ipeti rya general ese kuva icyo gihe kugeza uyu munsi handi makuru ye wigeze wumva uze si ibyo arimo gukora muri iyi minsi ese Patrick Nyamvumba uzi inyuma byinshi byamuvuzweho muri 2023 icyakora n'umugabo w'amateka koko ujye kumenya muri aka kanya wayikaze kuri Rwanda TV cyane ko tujya tubana umunsi ku wundi bitewe nuko akanze kuri subscribe bityo rya jambo ntabwo rigitukura cyangwa se sabone uyu munsi tujya tubana umunota ku wundi reka twinjire mu mateka Patrick Nyamvumba General Patrick Nyamvumba uyu yavutse tariki 11 z'ukwezi kwa Kamena 1967 yakoze imirimo itandukanye cyane bitewe nuko tariki 26 Kamena 2013 ariko Patrick Nyamvumba yagizwe umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda asimbuye Lieutenant General Ishyaye Kayonga urusanzwe ari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe kandi Nyamvumba yarasoje imirimo ye nk'umuyobozi w'ingabo za Loni yungabunga amahoro mu gace ka Darfur inamide yayoboye kuva muri 2009 kugeza mu mwaka 2013 General Patrick Nyamvumba yarangije mu ishuri rikuru rya gisirikare muri Nigeria ndetse yize no mu ishuri rikuru rya gisirikare muri Zambia yitwa Zambia Defense Services Command and Staff College nyuma yaho yize mu ishuri rikuru ry'ingabo rigisha amahoro muri Afurika y'Epfo muri 2003 General Patrick Nyamvumba afite ubunararibonye mu bijyanye n'amahugurwa n'inama zitandukanye mu bijyanye n'ivugurura ry'inzego z'umutekano mu rurimi rw'icyongereza byita Security Sector Reform amategeko mpuzamahanga agenga intambara afitemo ubumenyi ibikorwa byo kubungabunga amahoro ndetse n'amahugurwa y'abayobozi bari ku rwego rwo hejuru yagiye abera muri Afurika no muri Amerika yose yarayitabiriye yagiye ashingwa imirimo itandukanye mu ngabo z'u Rwanda irimo kuyobora batayo ingabo zirwanira ku butaka mu gihumbi kimwe 1995 umutwe ushinzwe imodoka z'intambara mu gihumbi kimwe 1996 ndetse no kuyobora brigade y'ingabo zirwanira ku butaka mu gihumbi kimwe 1997 hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe 1998 n'umwaka wakurikiye w'igihumbi kimwe 1999 yabaye umuyobozi kuri ibikorwa igenamigambi n'imyitozo urwego rw'icyicaro gikuru cy'ingabo yayoboye ikigo gishinzwe gutegura abasirikare bajya mu butumwa bw'amahoro kuva mu mwaka 2004 kugeza mu mwaka 2007 indi mirimo yashinzwe harimo kuyobora itsinda ryiga uhurizwa hamwe n'umutwe umwe w'ingabo z'u Rwanda harimo kandi kuyobora komite ishinzwe ingengo y'imari y'ingabo yanayoboye kandi n'umushinga wari ushinzwe kwiga ishyirwamo ry'ishuri rikuru rya gisirikare General Nyamvumba yanabaye kandi intumwa ihuza u Rwanda Afurika yunze ubumwe n'umuryango w'abibumbye aho yagiye ashingwa kuganira n'izo nzego no gusinya amasezerano y'ubufatanye ahagarariye igihugu cy'u Rwanda yabaye umuyobozi w'ishami kandi rikuru rya gisirikare rishinzwe gucunga ibikoresho mu mwaka w'ibihumbi 2007 yanabaye perezida w'urukiko rukuru rwa gisirikare uyu Patrick Nyamvumba ndimo kukubwira wavutse mu gihumbi kimwe 1937 afite imidari myinshi irimo kubohora igihugu wo guhagarika jenoside urugamba rwo hanze y'igihugu ushyirwaho ry'umukuru w'igihugu wo kuyobora ingabo ibikorwa byo guteza imbere igihugu afite kandi umudari witiriwe Nil n'ukorera Loni igihe kirekire umwanya w'umugaba w'ingabo General Patrick Nyamvumba yamaze imyaka 6 irawugiye mu 2013 asimbuye Lieutenant General Ishyaye Kayonga General Kayonga yari kuri uwo mwanya kuva muri 2010 yarasimbuye General James Kabarebe nawe wagiye mu mwaka 2002 mu kwezi kwa 10 asimbuye General Kayumba Nyamasa Patrick Nyamvumba yavuye kuri uyu mwanya asimburwa na General Jean Bosco Kazura bikozwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame
inamagaba umukuru w'ikirenga ingabo z'u Rwanda Patrick Nyamvumba yaje kirukanwa ku mirimo nyuma yuko kandi Patrick Nyamvumba yarahawe kuyobora indi ministeri y'umutekano imbere mu gihugu Patrick Nyamvumba yirukanwa na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu mirimo tariki 27 Mata 2020 aribwo hasohotse itangazo bituze ibiro bya Minisitiri w'Intebe imenyesha ko Perezida Paul Kagame yavanye General Patrick Nyamvumba umwanya wa Minisitiri w'Umutekano impamvu z'uko yarekurwaho iperereza icyakora icyo gihe benshi batekereje yuko byari bifitanye isano n'ibyo Perezida Paul Kagame yaretse kumubaza niba yarazi ikibazo kigendanye n'ibitaro cy'icyabaye ikibazo gikomeye cyane icyo gihe wari mu mwiherero wahuje abayobozi bakuru mu Rwanda nabikorera wabaye muri Gashyantare uwo mwaka Perezida Kagame ntabwo yavuze byinshi kuri icyo kibazo gusa yavuze ko magomba kukimusubiza harimo na General Patrick Nyamvumba benshi batekereje ko nacyo kiri mu byatumye Nyamvumba avanwa ku buyobozi bw'iyo ministeri icyakora nyuma yaho nabwo higeze avugwa ko iperereza ryagenze ndetse n'iryo ryatanze cyangwa se byavuye mu iperereza muri rusange bagaragazwa umurongo mugari w'ibyabaye mu iperereza ibyo kandi ntabwo ari gitangaza kuko mu nzego z'umutekano cyangwa se inzego za gisirikari hari ubwo ibikorwa byabo cyangwa se ibyo bakora kenshi bikora mu ibanga kandi gafata igihe runaka bikaba na ngombwa kandi igihe bishobora no kuba ngombwa ko ibyavuye mu iperereza bigirwa ubwiru n'ibitangarizwa rubanda ubwo impamvu wenda zitandukanye zitashatswe na none nazo gutangazwa cyakora Patrick Nyamvumba mugera kiri mu mwanya ukomeye mu ngabo z'u Rwanda igeze kwambukajya muri Republika ya Demokarasi ya Congo General Patrick Nyamvumba yakoze urugendo rukomeye kandi rw'amateka muri Republika ya Demokarasi ya Congo hari mu mwaka w'2019 mu kwezi kwa gatanu ubwo mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Patrick Nyamvumba na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Félix Antoine Tshisekedi baganiriye ari ku gatanu tariki 10/10/2019 hari mu rugendo rw'akazi ubwo mukuru w'ingabo z'u Rwanda yagiriye muri Congo aho yakiriwe mu biro by'umukuru w'igihugu yari kumwe n'umugaba mukuru w'ingabo za Congo Lieutenant General Celestin Mbala akimara kubonana n'umukuru w'igihugu cya Congo General Patrick Nyamvumba yatangarije itangazamakuru rya Congo ko yashimye cyane umukuru w'igihugu cya Congo imanire myiza ku mpande zombi mu bijyanye n'igisirikari icyo gihe yagize ati "Jano nk'itsinda ry'u Rwanda ku butumire bwa mugenzi wanjye umugaba mukuru w'ingabo za Congo twagize inama nziza twaje gusura na Perezida wa Congo ngo tunamushimire imbaraga nshya mu kongera imibanire myiza ku nzego za gisirikare hagati y'impande zombi n'imikoranire myiza ndetse tunamugezeho indamutso nyakubahwa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ku rundi ruhande umugaba mukuru w'ingabo za Congo icyo gihe Lieutenant General Celestin Mbala niwe yashimangiye ko uru rugendo bagomba kongera imikoranire myiza hagati y'ibihugu byombi mu rwego rwa gisirikare icyo gihe yagize ati turi abaturanyi kandi nk'abaturanyi tugomba kurushaho kongera kunoza imibanire uburyo dushobora kongera ubufatanye ubujyanye n'umutekano hagati y'inzego za gisirikare zombi uburyo twizeza abaturage mu kubaha umutekano uhagije bakabaho mu mahoro tukirinda umutekano mu cyagamije iterambere ry'akarere kacu ayo magambo ya Celestin Mbala yatumye benshi bibaza icyajyanye Patrick Nyamvumba muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo warwanya Leta y'u Rwanda boherezwa mu mashyamba Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse n'abamu mu bindi bihugu batangiye kugira ubwoba ibyo Patrick Nyamvumba agiye gukora mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo bijya ari umugambi kuri ingabo z'u Rwanda byatekerejwe yuko Patrick Nyamvumba agiye kujyana na Repubulika ya Demokarasi ya Congo uburyo bakongera kubyutsa ibitero bikomeye cyane kuri FDLR n'indi mitwe irimo n'iyari yatangiye gushingwa na Faustin Kayumba Nyamwasa utabwo Repubulika ya Demokarasi ya Congo itwa Pigatanu ndetse na Zarudurunana zose zikarazwaho zikavana ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kugira ngo abaturage b'ibihugu byombi bakomeze kubaho kandi batuje bafite umutekano uhagije kandi umutekano usesuye ibyatangajwe kandi icyo gihe hagati y'impande zombi ndavuga Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse n'u Rwanda byongeye nanone gushimangirwa n'uburyo Patrick Nyamvumba yavuze ko yakiriwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo kandi akishimira ko yakiriwe aho ngaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo imitwe ya FDLR benshi bavugaga yuko yatangiye kubona yuko amazi atakiri yayandi agiye kuvuka ubufatanye bukomeye cyane hagati ya Leta y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo burinze ubwabo yo muri 2009 ku buryo FARDC na RDF bari biteguye gufatanya ngo mu rugamba rukomeye cyane rwo gushoza kuri FDLR nyamara kandi nyuma gatoya
muri na 19 ntacyo yagize nakigeze kigaragara nk'ubwo ufatanye ugiye gutanga umusaruro kurwanya FDLR bitewe nuko bitari mu byajyanye Patrick Nyamvumba nubwo benshi babitekerezaga ariko ibyo byamujyanye cyakora ahubwo Patrick Nyamvumba yigeze kuvugwaho cyane mu mwaka w'2012-2013 igihe M23 yari yakoze ibikomeye bikuta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikegereza umujyi wa Goma hafi kuwufata ndetse ikaza no kubigeraho icyo gihe warwanya Leta y'u Rwanda bibasi Patrick Nyamvumba muvuga muri ibyo bikorwa bya M23 nyamara ari we ndetse n'abandi mugabo z'u Rwanda ntawe byagaragara ko bahuriye nazo na M23 ndetse na raporo zitandukanye zasorwaga n'umuryango wabibumbye n'indi miryango itandukanye General James Kabarebe imbere y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda imitwe yombi yaze gushimangira yuko byari ibinyoma byagendaga bihimbwa umunsi ku wundi bitarimo kuri habe na gukeya ubafataga raporo z'ibihimbano bakazigeka ku Rwanda bibaza mu Rwanda rwagiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo yaje kugaragaza ko yinaho bageraga bakagaragaza ibitarigeze bibaho bakitira ingabo z'u Rwanda bamwe masikenge bafatiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo batabaho rimwe n'imwe kagaragara ari n'abakongomani n'ibindi byinshi James Kabari yavuze ko ari ibinyoma ndetse no kuvuga ku ngabo z'u Rwanda ko zirifite uruhare mu bikorwa mu rasizazuba bwa Congo byose byari ibinyoma none wahita wibaza iki kibazo ese Patrick Nyamvumba ari gukora iki ahugiye mu biki yo mwaka w'2023 rumvikana kwashize hafi imyaka 3 Patrick Nyamvumba yukanwe mu mirimo icyakora iminsi mike ishize yakomeje kugenda agaragara mu nama zisandukanye Perezida Paul Kagame yabagagiranye n'abayobozi bakuru mu ngabo z'u Rwanda n'inzego z'umutekano muri rusange Perezida Paul Kagame yabagayoboye izi nama mu nshuro zirenze imwe Patrick Nyamvumba yarabonetse aboneka nawe ari mu bitabiriye izo nama ziga ku mutekano w'igihugu ndetse n'akarere muri rusange Menshi bati Patrick Nyamvumba n'ubundi acyafite ijambo rikomeye cyane mu gisirikari ariko kandi ni mu gihe kuko n'undi ntabwo yigeze yamburwa impeta za gisirikari cyangwa se ngavanwe mu gisirikari cy'u Rwanda aracyari umuyobozi mu ngabo z'u Rwanda nubwo yenda nta kizwa ashinzwe ariko acyafite ipeti rya generali kandi mu gisirikari ipeti rifite icyo bisobanuye cyane gikomeye mu nzego za gisirikari uri munsi y'ipeti rye abakwiriye kumwubaha nk'umuyobozi mukuru we bityo rero acyari umwe mu bayobozi bakuru b'ingabo z'u Rwanda Patrick Nyamvumba kandi yanagaragaye mu mihango itandukanye rimoni yo guherekeza abagize urari rukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda yewe hanarimo n'ababaye abantu twavuga ko bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda Patrick Nyamvumba yagaragaye cyane cyane muri iyi minsi aho benshi bonatangiye kongera kumutekerezaho ndetse no kumuvugaho bati Patrick Nyamvumba se yagiye kugaruka mu nzego nkuru z'u Rwanda mu gisirikari ndetse n'ahandi menshi rero bagenda bamugarukaho kenshi icyakora mu mikorere y'igihugu sinangombwa ko inshingano zose mbona afite zijya kukarubana ngo zinamenyekane byanze bikunze ikiriho nuko ari umugabo w'amateka kandi ufite icyo avuze umutekano w'u Rwanda kuva rwabona ubwigenge kugeza rwongeye kubohorwa dore u Rwanda rubayeho nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu yindi sura ndetse n'amahanga akarutangarira cyane nakubeka rumwe mafite umudari wo kubora igihugu cy'u Rwanda n'umudari wo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu gihe cy'1994 bityo rero ntabwo ari umuntu avuga ko yoroshye abe na gatoya tuti mukomeze kugira ibihe byiza mungubwa neza kandi mubana natwe Imana ibarinde asravista